Sebanani Eric uzwi nka Kazungu arakekwaho kwica umugore we Murekeyitetu Suzanne bari bafitanye abana batatu byabiri mu mudugudu wa Muganza ahani mu murenge wa Kimisagara wa Karere ka Nyarugenge hejuru gato yaho bita kuri National. Uyu muryango warusanzwe ngo ufitanye amakimbirane byageze ubwo umugore ahunga ajya kuryamana n'umukozi w'umukobwa bafite mu cyumba mu ijoro ryakeye. Umugabo amusangayo amwica urwo gashinyaguru imbere y'uwo mukozi kugeza ubwo umutwa utandukanije n'igihimba arangije aratoroka. Abaturanyi baravuga bimwe mu byo bajyaga bumva bapfa. Ibibazo byari bizwi bari basanzwe bafitanye amakimbirane nkuko ngo ku cyumweru ejo bundi twari turi mu kibazo cyabo. Bavuga yuko umugabo yavugaga yuko ngo umugore yawe yaramuhombeje ngo yaragiye afata icurugi rw'amangazine ngo apanguramo ibintu ngo gafite agaciro ka miliyoni 3,910,000. Ikintu bapfaga babanjije gupfa umwana mukuru ngo nago ngo namwereke umuryango. Ariko umugore ashaka kumuhisha niyamwereka umuryango. Umwana umugore yazanye. Kumva induru iravuze umugabo wanjye arasohoka aragenda agezeyo ati uko mucagaguye nanjye nagucagagura arasimbuka arasubira hanze birangije rero batwumva abaravuze ngo byarangiye yamucagaguye yamutema. Hari babanye nabi bahoraga mu makimbirane bahora batongana. Nuko cyumweru bari bahari nta wamenya ngo kibazo giherere kurinda ariko muri bose nta n'umwe ufite ukuri ko bose ububona ari abantu bacenganaga nyine bari mu gipangu kimwe umwe afite uburiri bwe n'undi afite uburiri bwe. Aba baturage banenga inzego z'ubuyobozi zifata umwanya munini wo kunga abantu babana mu nzu kandi babona ko batari kubyumva bifuza ko bajya babunga batakiri kubana mu nzu bijyana abangombwa bakabatandukanya nta urahaburira ubuzima. Nuko baba babona ko abantu bari mu makimbirane adashira ubwo bakaba babasha kuba baha nk'umuntu umwe bakamubwira bati wowe reba aho ubugiye wenda dukurikirana ibibazo byawe ariko mutari kumwe ahangaha. Ikibazo abayobozi nibo bari bafite imbaraga abatandukanye none ikibazo bagikumira hakiri kare. Ubuyobozi bw'umurenge wa Kimisagara buvuga ko nubwo aba babanaga mu makimbirane bombi ngo bari baherutse gutangariza ubuyobozi ko nta kibazo bagifitanye ngo bwatunguwe n'ubwo bwicanyi. Icyakora Kalisa Jean Sauveur uyobora uyu murenge wa Kimisagara aranenga abaturage batagifite umuco mwiza wo gutabarana ngo kuko barangaye uyu mugabo akabacika bamureba akimara gukora iryo bara. Birababaje kandi biteye agahinda niwe watemye umugore we kugeza apfuye. Mu cyumweru gishize nibwo bari bahamagaye inzego z'ubuyobozi bw'uyu mudugudu bababwira yuko bimwe mu bibazo bari bafitanye byakemutse. Kugira ngo byabaye ku cyumweru tuza gutungurwa ko muri iri joro ryakeye yishe umugore we amutemaguye. Dusubire kuri wa muco wo gutabarana kuko iyo bamuvugiriza induru bakamanuka izindi ngo zose zibyuka zimuvugiriza induru ndetse n'irondo ryari hafi aho ngo ryari kumutabara bakamufata. Ariko induru yabaye y'umwe y'uwo mwana w'umukozi wabo niyo mpamvu yashoboye gutoroka aragenda. Sebanani Eric Kazungu n'uwo bari barashakanye Murekeyitetu Suzanne bombi bari mu kigero cy'imyaka 40 bari bafitanye abana batatu ubona ko bakiri n'abato n'undi wa kane umugore yahatahanye ariko akaba yari yaragiye kumuragiza kuko umugabo ngo atamushakaga. Abaturanyi bavuga ko bari bifashije kuko bari bafite inzu batuyemo n'izo bakodesha ndetse n'ubucuruzi bufatika. Ubwicanyi bwo mu ngo bukaba bukomeje kuburirwa igisobanuro kuko ari abakene bicana n'abishubuye bakicana kugeza ubwo imibare igaragaza ko hagati y'ukwa 7/2018 n'ukwa 7/2022 abantu 272 bari bamaze kwicana. Umubare munini wabicwa ukaba ari uw'abagore bicwa n'abagabo bashakanye. Fulgence Kizuera, TV1.